irashaka kugukura mu wishaka. Yesu abwira Yohana ati sinakwanze, ndashaka kuguhera agaciro aho wasebeye. Yohana we, Yohana. Turavuze ngo mwamuri Imana kandi uracyakora ibitangaza. Nyirapasi kusanzwe umukoresha ibitangaza, asanzwe ahanura bigasohora, ariko uyu munsi nibyongere bibe kubw'abantu bamukikije ahangaha. Aba bantu baje kumureba ntabwo ari we baje gushaka, kuko kera ataraba umuhanuzi ntibamushatse, kera kibabaye ntibamushatse, ahubwo kubera ko wakuze muri ukicara muri we baje kugushaka. Mwana nubiyere kunyuze muri we. Turasenze ngo uyu mugoroba umukoreshe, kandi mwami iri teraniro riri hano iri online twese duhabwe umugisha, tugukomeye amashyi menshi cyane. Amen. Reka mbasabe mwicarire. Aleluya, ndanezerewe, nshimye Imana yararitse abantu bangana gutya. Ndashimira Imana yaturinze twese. Imana yo mu ijuru nihabwe icubahiro. Nejejwe no kubona uburanga bwanyu, ndabakunda. Ndashimira umushumba ndetse n'abafatanije nabo kuyobora uyu murimo. Igihe cyose badutekerezaho, iki gihugu gifite abavugabutumwa benshi ndetse no mu bindi bihugu bidukikije, ariko kugira ngo bantekerezeho muri benshi baziranye nabo ari njye baha ikaze. Ni ukuri Imana ibaha umugisha. Nsabiye umugisha umuntu wese tujye kubana muri uyu mwanya. Imana ibaha umugisha. Abambonyeho bwa mbere, ariko sinzi ko hari umuntu waba umbonyeho bwa mbere. Muse mu iteraniro arimo azamura ikiganza turebe umuntu umbonyeho bwa mbere. Yewe, ugize umugisha ugiye kumbona udakoresheje mega. Nitwa Vestine Nyirapasika, ndi umugore ufite umugabo n'abana bane. Ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka. Ndi umukristo mu itorero rya DPR, hanyuma nkaba umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Ndashimira Imana ikomeje kundindira mu buntu bwayo. Ndashimira Imana ikomeje kurinda mwebwe mwese. Imana ishimwe. Hari ijambo navuze umuntu ahita anyandikira arambwira ngo iryo jambo ryamuryoheye. Naravuze ngo ndashimira Imana ko turi aho dushaka kuba, twisanze aho dushaka kuba. Hari ababyutse ariko ntabwo bisanze aho bashaka, twebwe twisanze aho dushaka. Abantu bisanze aho bashaka bazamurira Imana amaboko bayibwire ngo himbazwa mubyeyi. Maze iminsi mfite ubutumire, birumvikana narasenze. Hanyuma rero ijambo tugiye kuganira ni ijambo Imana yampaye kugira ngo tuganire. Turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Mariko. Turasoma ibice bitandatu, umurongo wa 21 n'uwo murongo gusa turasoma, hanyuma twumve Imana ishaka kuvugana natwe inyuriye muri iri jambo. Nabasanze mu bihe byiza kandi dukomeje kuba mu bihe byiza. Mu nzu y'Imana niho honyine umuntu agera yarababaye akasanga ibyishimo. Imana ishimwe. Nta duka waranguramo amahoro, ariko mu nzu y'Imana amahoro arimo. Haleluya! Umuntu ahagera yarakomeretse akahasanga icyomoro. Muranyumvise? Mwami Imana yacu araturinze, uturinde umujinya wa Satani, uturindira muri isi ishaje. Uturinda, uturinda.
muri mira muri sisha Mwami we uraturinda nitwa pfa Nubwo twahuye Shimwe some jambo ry'Imana ni page 41 ari jambo rivuze ngo Mariko ibice 6 murongo wa 21 aravuze ngo noneho uburyo buraboneka ku munsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode ararika abatware be n'abatware b'ingabo n'abakire b'i Galilaya ngo baze mu birori musubiremo noneho uburyo buraboneka ku munsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode ararika abatware be n'abatware b'ingabo n'abakire b'i Galilaya ngo baze mu birori dusomye ku murongo wa 22 ntacyo bitwaye aravuze ngo umukobwa wa Herodia araza arabyina Herode n'abashitsi be baramushima umwami niko kugira uwo mukobwa ati nsabica ushaka cyose ndakiguha muraho Yesu ashimwe tugiye kuganira ku ijambo rivuze ngo noneho uburyo buraboneka atari uburyo bwa Herode ahubwo no uburyo bw'Imana mwakira ubundi buryo bw'Imana mu izina rya Yesu Nari mvuze ngo akira uburyo bw'Imana mu izina rya Yesu. Izi nkuru urasangamo umugabo witwa Herode. Urasangamo uwitwa Yohana. Hanyuma hakabonekamo n'agakobwa batavuze izina bavuze ngo ni agakobwa ka Herode. Uyu Yohana abahanga bavuga ko yavuze Yesu neza ataramubona. Ikumva ryohewe naka kajambo. Yohana abahanga bavuga ko yavuze Yesu neza ataramubona. Batarabonana. Amuvuga neza agenda ari kwamamaza uyu mugabo witwa Yesu Yohana aravuga ngo nimutunganye inzira akajya avuga ngo njyewe uko mumbona uku ndikubabatirisha amazi ariko inyuma yanje akamuvuga neza niba hari umuntu Yesu akunda ni umuntu umuvuga neza kabwira turi inyuma yanjye nta nubwo bingwiriye ko nashobora gupfundura udushumi twe tw'inkweto avuga Yesu neza aramwamamaza igihe kiragera Yohana amenyana na Yesu ariko yarabanje kumuvuga neza bataramenyana hanyuma Yohana abahanga bavuga ko ari we wabatije Yesu noneho iyo ugenda muri teoloji bavuga ko Yohana yari mubyara wa Yesu mu buryo bw'umubiri kuko Yesu uyu tuvuga yari afite ubumana 100% ariko kandi akagira n'ubumuntu 100% murayumvise yari afite ubumana 100% akagira n'umuntu 100% niyo mpamvu nawe yaryaga nkatwe niyo mpamvu yageraga n'abigishwa bakaganira niyo mpamvu yemeye guca bugufi Mariya akamubyara burya Yesu niwe bamutwise amezi 9 Yesu nawe yaravutse ararira nk'izindi mpinja kandi Yesu yagiraga ubwenegihugu butatu
yagira kubwenege ubw'ijuru akagira nubwo mwisi ndetse akagira nubw'ikuzimu. Hanyuma rero Yohana avuga Yesu neza, agira amahirwe anaramumenya, akomeza kumuvuga neza anaramubatiza. Yohana abahanga bamuvugaho ibintu bibiri. Icya mbere ngo Yohana yavuga agashize amanga. Niba hari umuntu Yesu akeneye, niba hari umuntu uzatinda muri ibi bintu, ni umuntu uzi kuvuga ashize amanga. Abantu ko bananiwe, muranyumvise? Umuntu wese uzatinda muri ibi bintu ndetse akarama, ni umuntu ushoboye kuvuga ashize amanga. Kandi Yohana ngo yagiraga ukuri kwinshi, yagiraga ukuri. Munsi umwe arasanga umugore witwa Herodeya, aramubwira ngo ibyo urimo ni bibi, ni bizira, nubwo unejejwe n'uko uciwe n'umwami, ariko ni kizira mu Bisirayeli. Herodeya ngo biramubabaza, agera ku rwego abikira Yohana inzika. Reka nguhanure ubuhanuzi buvuze ngo nubwo abantu bakubikira inzika, ntabwo bakuraho icyo Imana yakuvuzeho. Inzika igira aho igarukira, inzika igira aho irangirira. Icyo Imana yakuvuzeho kiremere kuruta inzika, niba uri hano ikomera amashyi. Wewe avuga ushize amanga gusa. Herodeya abwira Yohana ngo kugira ngo umenye ko nkazi, nzakwemeza. Yohana amubwira ngo ntacyo wakora ngo unyemeze. Iyo nkorera uwo navuze tutarahura, ubu noneho turirirwana. Uwo navuze ntaramukoraho, uwo navuze ntaramenya isura ye, uyu munsi noneho turi kumwe, ntacyo ushobora gukora. Ibitarakwishe Yesu mutaramenyana, uyu munsi Yesu muri inshuti ntibikigushoka. Bizagukereza ariko ntibizagukuraho kugera ku mugambi. Ego, kutanyumvise. Byagukereza rwose ariko ntibikuraho umugambi. Bibazo ufite, ufite none, nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urira, urira none, nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Rekera ho, hara marira yahinduye umunezero. Saharagiye noneho rero Yohana abwira Herode ati uwo navuze tutarahura uyu munsi twarahuye, ni nanjye wamubatije. We ushobora kuba utaruzi n'isano dufitanye, ni mubyara wanjye. Herodeya ngo agira umujinya, agera ku rwego ashirisha Yohana mu nzu y'imbohe. Reka nkubwire, uko bakujugunya kose, niba no nguhanurire, ntabwo baguta kure y'umugambi w'Imana. Buriya nta muntu umenya aho Imana ihagaze. Hari igihe bibwira ngo barakujugunye, naho bagutaye muri sisiteme Imana ihagazemo. Ubwo se ubutarapfuye,
hehe baba barakushinguye ariko burya yamaboko yakujugunye yibwiye ngo araguta nahagutaye mu biganza by'Imana ishobora ikimenyetso n'ukuba banaho umugisha utanga mwami wanjye tiwongera umubabaro abakumenye bagaterura n'imbaraga bakavuga amagambo menshi bakujugunya kuko yabakujugunye Imana iba yabibonye batarakujugunya hanyuma Imana ikaje guhagarara bakakubona uri mu kirere bakaba bataragwa kwibuye aragwa sandali baje kubona bakabona ubayeho nta kindi uba waguye mu biganza by'Imana ishobora iyo usomye mu gitabo cyo kuva mu bice bibiri uzahasanga inkuru ya Mose biravuga ngo nyina naniwe guhora muhisha agize ate nyina wamubyaye kubera igihe kubera iminsi kubera igicuku yinjiyemo ngo ananirwa guhisha ananirwa uwo yabyaye ngo yigire inama yo kumuhisha aravuga ariko kugira ngo wenda adahita apfa ko kanya reka nshireho utubaraga twanjye ngo amubohera kato ngo akabu agashiraho ubushishi aragahoma abahanga bavuga ko aka kato kari kagizwe n'ibintu bitatu icyambere aka kato ngo kari kagizwe n'intango intango bivuze ngo Imana nizi itangiriro ryawe mwana wanjye izi niherezo njyewe nago nabimenya hari kwiyakuzanye mu nda yanjye nizi itangiriro vuga ngo amina izi niherezo ryawe kabiri ngo kari kagizwe n'umuzenguruko uvuga ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agose yewe muzenguruko we kuko imisozi igose i Yerusalemu niko Uwiteka agose abantu hanyuma ngo kari kagizwe n'umupfundikizo umupfundikizo uvuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose komera Imana yacu amashi we ngo aragenda amushira mu rufunzo aravuga ati mwana wanjye n'ubundi yakumpaye ifite uko bizagenda amaboko yanjye arananiwe ubundi gihe cyose amaboko y'abantu akigufashe ay'Imana aba ari ku ruhande hanyuma rero y'abantu iyo y'abantu akujugunye ay'Imana ahita gusama muranyumvise ubundi nkunga ya Yesu iza abantu zarangiye gwamushize mu rufunzo waritahira Mose yagiraga mushiki we witwaga Miriamu uyu Miriamu Imana amubwiye ko bazabyara umwana w'umuhungu yagiye gusenga niyo mpamvu abantu duhora dusenga tumenye ibizaba kandi bitaraba Mana yari yarabwiye Miriamu ngo iwanyu hazavuka umwana w'umuhungu nubwo azavuka mu muriro ariko azabaho
Miriam ngo abwira mama we ati mama wewe uratasheje mu rugo ngewe ndaba hafi y'ibyo mana yavuze uziko abantu batanyumvise di aba ati wowe taha nta makuru ufite ngewe ufite amakuru ndaba hafi y'ibyo imana yavuze bibira avuga ngo nuko waramwitarura ariko hagarara hari kureba muraho hanyuma imana yo kabyara ya yindi gusama abantu bakujugunye wigera kwa farao ni imana idakangwa na ba farao nta ukingiranye imana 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 nta wikingiranye imana itera intambwe zivuga ngo abanje ndabazi ikubitamwe ibishura bivuga ngo hahirwa abafite ikimenyetso iragenda igera ariko mana igera kwa farao iganiriza umukobwa wa farao se atari kumva ntabwo tuzi ko ukuriye kuja koga amen kandi wange amazi ya hani wanyu ukeneye kuja koga yo mu gishanga yesu umwana iyi shatse gutabara umukiranutse ibyaremwe byose ibikora ku bwongo aho wari kugwa akaba ari hurokokera ngewe byigeze bimba umuntu wari ugiye kunyica yishu wa mbere yicu wa kabiri yicu wa gatatu ndi Yesu kwa mbwe ngo zandinda ati humura ndi kumwe nawe ndamina ariko ninge bagiye kugeraho mbonu wa kane ndi Yesu ati cece kandi kumwe nawe ndamina ariko dore bari kundeba nabi amina bangeze ndi Yesu dore ninge bageze numva ijwi rituje rirambwiye ngo mwana wa vuga ngo rufonse mba ndavuze ndi rufo ye kona mbona umugabo ateretse amaso nk'umuntu wariye wanyweye kamboca kamboca murayizi atereka amaso nk'umuntu wasinze urwago cyangwa se uruduwiri ati wakana uranze nanje mba nteretse amaso nk'umukobwa baranze mu rusengero nti ntinda ku atunzihe ntinda ku ati yo hatuzi ko nanje nkuzi anzihe anzi abakoze mu mufuka mpereza ibihumbi 8 ni nawe wagiye kuntegera imodoka imana yishatse kukurokora ikorokorera hagati mu banzi bawe muranyumvise muracyari hano cyangwa mwarame wewe imana iganiriza umukobwa wa farao yamubwiye ati wowe aya mazi yahani wanyu ni ibiziba amazi meza nayo mu gishanga umukobwa wa farao ahita abwira abaja ngo mumperekeze njye kwiyuhagira tutekereze ko batamuhaye inama bashobora kuba baramubwiye bati hano ko ari amazi ashushe nakonje hano ko hari pisine kubera ikugiye ku gishanga izo nama nubwo ntari impari zishobora kuba zaratanzwe aramanuka ngo agere hafi ku rufunzo aho Mose yari ari icyambwiye ko uyu mukobwa wa farao ataragiye koga nuko yabonye aka kato atari yatangira no koga siko mutanyumvise di akigera ku ruzi ku rufunzo ngo yarambuye amaso abona kato ngo ahita abwira umuje ati banzunzanire kari akantu ariko imana nayo ni inyabwenge kubera iki aka kato katabonwe n'umuje vuga ngo ntikari kugira agaciro wankorera mugenzi we mu kiganza nkabahanurira mumbwire ngo humura ibyawe Yesu aza aho yabibitse aza aho biri haleluya habwo umuja yari kukabona ariko imana ishimwe ko kabonwe n'umukobwa wa farao noneho ngo umuja nawe baragiye arateruye naho miriam nawe ari kuvuga ati uri uteruye umwana wacu si ninde agahita yumva ijwi rimubwiye ngo igihe cyo gutabarwa kirageze miriam agahita avuga ati ntawavuma uw'imana itavumye ntawavuma uw'imana yahaye umugisha murekera umukobwa wa farao ati we kanzanire
umujangwa arakaza nakagejeje imbere ye bibiravuga ngo nuko umukobwa wa farawo arapfundura akigapfundura kandi akaba kararize kati nya umukobwa wa farawo uyu mwana ni uw'abaheburayo ngo baramukunze tangira kuvuga ati ubu se aka kana ndakagira nde naho mushiki wa mose ahagaze hakurya reka nkubwire imana iduhora hafi nubwo wowe utayirebesha amaso trela odon presine die iri hafi y'ubyubona bitegereje kukwica imana iri hafi yabyo ubundi mureke mbabwire uko inzego minyisi zubatse no mwijuru hari inzego ubundi muba marayika abahanga bavuga ko hari mwinzego hari urwego rwa mbere rw'aba marayika bubabwire cyangwa mwarambiwe muracyari hano urwego rwa mbere nurwo aba marayika bitwa ba Rafael aba ba Rafael ico bashinzwe kuturinda burya cyagihe ubusinziriye bo ntabwo baba basinziriye niyo mpamvu marijo zigenda mu nzu ariko ntibeshe ngo ije mu izuru ryawe nuko Rafael abahaha gaze umubu uragenda ugaturura ariko ntushobora kwibesha ngo winjire mu gutwi kubera iki Rafael abahaha burya ntabwo ari ishangazo ukurinda kandi nawe aba yasinziriye wa mugenzi wa muryamye hamwe ntabwo ari wukurinda ahubwo ngo hari ba Rafael komera imana amashi kwa kundi ubusinziriye wasamye Rafael araza agashyiraho ikiganza ku munwa kaba ati nubwo yasamye ariko nkwiye kumubera maso imbeba ikagendagenda ahandi ariko ntibeshe ngo ije mu kanwa kawe kubera iki Rafael bari kubwira ati wibeshe uyu ntabwo bamumenyera ararinzwe muvuge ngo amen babwira urundi rwego ni urwego rw'abamarayika bitwa ba Mikayeli we iyo abonye abanzi bakwegereye wafata n'ubuhiri afata iki abarozi baraterana kazana ubuhiri ati mukwiye gusubiranamo ubwo burozi mugatatana mwese mukagira ubwoba ntihagira ubumuha kubera iki aba yafashe ubuhiri abataho kugira ngo vestine apfe harapfa abarozi batandatu waba yazanye ubuhiri kuko ashinzwe kuturwani mwakomera imana amashi muracyari hano ngo mvuge urwego rwa gatatu ni urwego rw'abamarayika bitwa ba Gaburiyeli icyo ashinzwe kutuzanira ubutumwa niwe utugezaho amakuru akakubwira ngo nubwo uyu munsi ushonje ijuru riravuze ngo ejo uzarya kumwanyumva akakubwira ngo nubwo wambaye ibirenge ijuru ryamaze kwanzura kurambara inkweto zivuye muri Ameri akakubwira ngo nubwo wambaye bodaboda mu ijuru mvuye mu inama yemeje ko ugomba kwambara shinga ni nawe waje kubwira Mariya ubutumwa bwiza aramubwira ngo ubu mvuye mu inama mu ijuru inama yanze ko ari wa mukobwa w'umuziranenge ku isi mamuhise mungurira ibombo ryo kugati muracyari hano nzagaruke hanyuma rero mushiki wa Mose ngo yari ahagaze hakurya Imana iramubwira ngo iki nico gihe byabindi navuze ngiye kubisohoza wamanuka gatoya ari kwegera umukobwa wa farawo nabaje
Mukobwa farao ngo ari kwitonganya rwati uyu mwana ndamugira nte uru ruhinja ndarugira nte ko ngewe nkiri umukobwa mushiki wa Mose ngo araza ati mwiriwe mwanyemerera nange ngatanga igitekerezo ati nawe uri kubona uru ruhinja duhe igitekerezo iyo wabaye hafi y'ibyo Imana yavuze uhamagarwa mu ruhame rwa benshi kuzi ko mutanyumvise di umuntu wabaye hafi y'iti Imana yavuze ikimenyetso ntabwo atungurwa ahubwo muri benshi na warahamagarwa kuko iyo wabaye hafi y'ibyo Imana yavuze niyo watsamuye baravuga bati ico gitekerezo nacyo nicyo abantu ko bananiwe eho rero nawe ati mwanyemerera nanye ngatanga igitekerezo bati ngaho gira vuba nawe ibyo uri kubona uri kubireba bati yo mutoraguye gahinja disi reka kagahinja ni keza bati ni keza ati none se kibazo mufite ni kiyengo nanye ntange igitekerezo mukobwa fara bati nyine nawe wibaza ibyuzi urabona ntoraguye uyu mwana kandi nge ndacyari umukobwa uyu mwana arabahate mushiki wa Mose atumva rero aha ndahatanga igitekerezo rwose buriya rero mu Baheburayo dufite umuma muherutse kwiga ibyo kurera abana ni ubu wa mbere nta mbese arebaho iyo wabaye hafi y'Imana yavuze ntabwo uhuzagurika abandi bagushwa n'ubusa wehe ugakomera bababazwa nuko batabahaye mikorofone wo kavuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nahamagawe ntafite mikorofone kandi mikorofone nagariza njyana mwiju kubera iki uri hafi y'ibyo Imana yavuze ugahita wiririmbira ngo ubwo umwami Yesu ankunda abatumba rero niwe wa mbere mukurera cyakora mugira amahirwe abemerere kuko yihagararaho cyane Achana mafaranga menshi mukobwa wa Farao ati ayo yasha yose nayamu aya ya Miriam akona kwa barakabitse abagize gute aratumva rero ngewe ngiye kumubarebera cyokora nanje murampa komisiyo iyo wabaye hafi y'Imana yavuze urira mu biganza bitari bishaka kuguha Miriam yagiye yambaye dukweto tuvuga ngo abazi imana yawe Yesu we uzagatambara ari yiteze kaba ngo haracari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibuka ye abaraje abwira nyina Mose ati va mu rugo uze tu nyina Mose ati kakana karapfuye Miriam ati hapfa weho wabaye kure y'amasezerano naho kana kacu ni kazima nyina Mose ati none si inzokira kamize Miriam ati nta munyamumara upfa mbere yo gupfa akana kacu kaguye mu biganza Imana iteretsemo nyina wa Mose ati nibyo Miriam ati ahubwo mbabwiye ko nje kubashakira urera umwana wowe ugomba kumenya ko urabaca ntubace make ubace menshi nyina wa Mose nawe bakubisemwa agatambara akavuga ngo uw'Imana ihaye ijambo ararigira azari kurimba ati kubirenge byawe niho natabariwe murekeraho nani wanje Yesu uri ngabi ngingira kera bakwiringiraga umva kurinda kuwo mwami numu yaraziririmbye akihagera baramubwira ati mama bakubwiye ico tugwamagariye ndati bambwiye ko mushaka kubarerera umwana mukobwa farati nguru ruhinja rero ugomba kuruturerera nyina wa Mose ati bababwiye ko mpenda mukobwa wa Farao ati kitabuzi bwami ni amafaranga nyina wa Mose ati ubundi rero reka nkwereke ni njye wa mbere mukurira kambi kwereke abakoze kuri ka Mose ati we ka Mose kumva ijwi rya nyina karaseka kati nyina ati reka mbereke ko ndi umuhanga mukurira yisubirira kana kati nyina wa Mose yagaruka ati we kana kati ma karaseka mwabibonye mukobwa wa Farao ati nabera mutwemerere muduca amafaranga nyina wa Mose ati miliyoni 10
mukobwa farati nta waguha umunane nyina wa Mose atereka mbe nigene akana kararira mu kugaruka kana karaza warebye zibaye 10 n'izi nutinda ziraba 15 abahanga bavuga ko Mose ari we mwana wonse cyane kubera iki yonse kandi mama we ahembwa uri hano ubukomeye imana yacu amashe ibiganza byakagombye kumuhotora nibyo byarishe minirivare ibiganza byakagombye kumuhotora nibyo byazanya amatayifu Haleluya! Aho Satani azi ko uzapfira Imana ihahagaze ite izanye igisubizo Igaso praise nta muntu upfa mbere yo gupfa Imana iba izi igihe cyawe humura muracyari hano Haleluya! Muracyari hano ntukuka umutima aho Satani yavuze ngo uzagwa Imana irahahagaze ngwikurokore haleluya kandi nawe usubije amaso inyuma ufite ibimenyetso birenze kimwe amen nibyo Yohana baramufata bamushira mu nzu y'imbohe reka nkubwire ijambo rikomeye haleluya ikigeragezo cyose utagize mu ruhari kirangira ukiri inyangamugayo amen haleluya kamvuga kandi ikigeragezo cyose Imana ifite myinyungu iragisupportinga bivuze neza iri kukibonamo inyungu iragisupportinga Yohana baramufata akigera muri gereza aragwatariko aba bantu bazo bafunze wariwe ahitabwira abigishwa Yohana nawe yari afite abigishwa arababwira tumva we Yesu navuze tutaramenyana Uyu munsi ndi kumuvuga twaramenyanye. Mugende mumumbwire ngo nareke ibyarimo. Mumumbarize ngo niwe navuze cyangwa ntegereze undi. Abigishwa bati tumubwire ngo iki? Yohana ati kugira ngo atume Herode yamenyera. Nazakanyarira nzamuka. Nazakizabonwa. N'ubu ndi muyirindwe. Mugende mumumbwire ngo areke ibyarimo. Kandi mumubwire ngo mbese ni wowe wa undi yavuze cyangwa ategereza undi abigishwa batereka tugende tumubwire bariruka nk'abasanga Yesu ahari ari guhumura impumyi bati bureke yo kuyihumura Yesu ati muri bandi bo kumbuza gukora umurimo wa data batumva nyine Yohana arakudutumye aravuze ngo reka ibyo urimo umusange mu nzu imbohe ko rero muri kumwe mu kiganza maze ngo uhanurire mumbwire ngo Yesu ashaka ko tumumenye ariko ntakunda ko tumumenyera bivuze neza cyangwa ni kinyaruhengere ashaka kumumenya ukaririmba ukijijwe ukavuga ubutumwa utari umweskoro arashaka kumumenya ariko ntashaka kumumenyera wiva kuririmba ngo urare no mukabyiniro wiva kuririmba ngo ushobora no kugambana arashaka kumumenya ariko ntashaka kumume Yohana aratumye ngo mugende mubaze ngo niwe cyangwa ntegereze undi Yesu atuzi ko wamutipa atari yamenya yamvuze neza tutarahura twarahuye turicarana yarambatije wamuniga burya ntiyari yamenya na ya makorasi yose Yesu ngo ahita afata impumyi ako kanya arazihumura akareba ibirema iwabo bamaze kuvuga ngo bizapfa bitabaye bizima gahita avuga tumva we ngwino ngukureho umuvumo nyogosenge yakuvuna abigishwa bati warekeraho tukagenda Yesu ati ntabwo nshaka ko mumenyera ngende igihe kigeze singenda mbere y'igihe siko ndi kumva mfashijwe ntabwo Yesu aza mbere y'igihe nta nubwo aza nyuma y'igihe ahubwo wazira mu gihe Yesu agahita afata igipfamatwi bari barataye aba bati baragutaye igipfamatwi kitivuga cyane ntabwo ndi kumva Yesu agahita agifata akagikora ku matwi nawe akira ubuzima uje urumva inkuru nziza Gipfamatwi kiti ndagushimiye kutarobanura ku butoni abigishwa batori nyina n'umurozi bumuretse Yesu ati ntabara umuntu ntitaye kuri nyina Ye
Yesu ngo agafata uwabaje bahetse akaba ngo nubwo abaguhetse basambana sinitaye kubaguhetse ahubwo mpaye agaciro icuzabaco va mu ngobyi nawe nkugirire neza abigishwa ba Yohana bati Yesu aramuze ngo ngwino Yesu ati mureke panze nkora umurimo wa data abigishwa bati wuriya uri gukiza amaso nyirakuru ni umupfumu Yesu ati nkiza abantu ntarebye kuri ba nyirakuru nawe ngwino ngo ukiza amaso uwari mbumye ati Yesu we bari barambwiye ko nta maso arimo navuye ibishanyi baravuze ngo byarangiye ariko ndagushimiye ko ufite amaso mazima muracyari hano abigishwa Yesu arababwiye ati ibyo nkoze murabibonye bati turabibonye none turagenda ryari Yesu ati mugende mumbwirire Yohana ibyo mubonye kandi mumumbwire ngo hahirwe uw'ibyanjye bitazagusha abigishwa baraza Yohana atasigaye ari kuramukanya bati reka nta na gahunda yo kuza vuba afite Yohana ati Yesu ntiyakinkora ayiwe ko maze iminsi ndi muyitatu abigishwa bataravuze ngo hahirwa uwibye reka nkubwire tabyi kwanga ubuzima uri kunyura monone irashaka kugukuramwe uwishaka uranyumvise irashaka kugukuramwe uwo ishaka nubwo Yohana yari yarashize amanga ariko yari agifite gushidikanya kuri Yesu kandi ntiwabana na Yesu ukimushidikanyaho Yohana ati arogeze ngo azaza kwa kangahe abandi bati nta na gahunda afite ntabwo uzi yampumye kwa Marigarita nyirakuru ari umupfumu Yohana ati nuwase abigishwa batuboni wahereyeho ndashimira Yesu abantu babona ibyiza atari wowe bikwiriye ariko yo yakubona Imana ishimwe ikabona uruti bikwerere ikabona uruti bishongore uwo mwanya ikakwemera yarangiza ikakwemeza batakwemera yikomera amashe manishire maze iminota bambaye nta nubwo yari yaganya muracyafashwa se uwo muri kumwe mumbwire ngo arega tuzaba mu nzu y'Imana niho twasanze ibyiza gusa umwe babiri haguruka wowe yego wirebe inyuma ni wowe nukuri abadayimoni bari bagambiriye kwica isura yawe abantu bakakubaza ngo ni amavuta wahinduye bikabayobera ariko isura yawe mbonye marayika ateragwa inshinge mu ruho umwanzi wari waragambiriye kuzabemba ni ubembye kandi ukupfukamye mbonye marayika je icambera koze aguhaye impapuro zisinye kabiri agufasha ukuboko akwinjiza muri biro nziza narindi kubona gatatu akwicashe ku ntebe kane akwambitse umwambaro urutumaze igihe wambaye gatanu aguhaye umugisha wo kuzareba kubuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi Mbonye marayika guhanaguye amarira arambwira ngo uhereye ku myaka 14 aya marira niho yahereye ayarira ariko ntitaye ku myaka yamaranye ndayamuhanaguye Satani nubwo ari umwanzi anteze ibibazo byinshi ubupfubyi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abanzi bagurutse kundwanya ari ku ijambo ryawe ikankomeza umutima mwami wanjye Yesu
uri ngabi ngingira uge gutangira kurota inzozi nzima byo kurota inzozi mbi nazo ukazibagirwa imana irambwiye ngo umuhanuzi age kuzajya guhanurira wabanje kubibona muracyari hano Yohana abaza abigishwa ati arababwiye ngo azaza kwa kangwe baramubwira ngo turebye ukuntu ari gukora tubonye nta gahunda yo kuza aha aka kanya muri gereza Yohana ati ngo iki bati turi kukubwira ko wa munywi w'inzoga wari warahetamye ukuboko Yesu aramubwiye ngo ica mbere amukuyeho imigozi mutera kunywa inzoga kabiri ukuboka kugize kuzima atita yahavuka Yohana ati ngo iki wa wundi twabwirizaga kadutera amabuye bati none no ntabwo ari guterana amabuye nawe yemeye kwakira Yesu ngibye ibyo Yesu tumusizemo Yohana atariko rero buri harabajijishije araza igihe cyose Yesu ashaka kugukuramwo uwashaka abatinzeho gake ziko mutanyumvise haleluya haleluya Yohana burira tegereza Yesu aramubura Yesu yibereye mu mirimo twasomye uwitwa Herode ngo yari afitanye veriseri bari mu gitaramo bishimye Herode bari kumuha amakado ari gukata keke ige bari gutera ati abibaste agakobwa ka Herode akaba karasimbutse kabyinira papa wako ati papa uzarenze n'imyaka ijana papa wako ataka kana kabyinye neza Yesu n'umwana gwino hano arakabwira ngo nsaba icu ushaka nubwo cyabi cyakabiri cy'igihugu ndakiguha agakobwa akabwira papa wa karamubwira ngo nyemerera mbanze ngisha inama karagenda kagisha mama wako inama uyu mugore wa Herode witwa Herodeya ni umugome babyeyi bagenzi banjye ntimuzabe nk'uyu mugore arangije ayo by'umwana we aramubwira ngo bwira papa ngo urashaka igihanga cya Yohana akana karaza kati pa ndatekereje na mama ngira inama chaka igihanga cya Yohana isomye ku murongo wa 20 Herode nawe yakundaga Yohana ariko reka nkubwire Imana ishaka kugukura mu wishaka nta muntu wakwitambika hagati yawe n'Imana ikigeragezo Imana ifite myinyungu iragisapotinga muracyari hano agakobwa kubera ko papa yari yakemereye kandi hari ibintu bitatu biranga umwana icambere umwami yirinda kwivuguruza imbere y'abayoboye bindi bibiri nzabibabwira ngarutse kubona abantu batangiye gusinzira muracyari hano twagiye dutinda aho tudakenewe aha niho dukenewe hanyuma umwami kuko yari yavuze ahubwo ngo sinakwivuguruza ahubwo ngo mugende muzane igihanga cya Yohana Herode yaratangira atazongere kuvuga ubusa ndamwemeje mweretse ko nkaze baragenda abigishwa bati nubwo baramuzana ntibirashoboka Yohana afite amasezerano ndatinge turi kuri kanyarira mana mubwiye ko azareba kubuzukuru n'abuzukuruza undi ati none turi kuri ndabirambiwe yamubwiye ko izamuhera icubahiro aho abantu bashaka kukimwamburira undi ati turi kuri sadogo Imana yavuze ko abamuvumye bazakorwa n'isoni ahubwo akabishima hejuru umva ubuhanuzi bukomeye ngiye kuguhanurira kuba twaravuganye n'Imana ntibivuze ko tutageragezwa cokora icyiza cyo kuvugana n'Imana twe no ku munsi mubi turakomera kubera iki twebwe tuzi ko hirya y'ubuzima dufite ubundi buzima abafite ubundi buzima haleluya niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza ariko w'imbere ndafashijwe
uw'imbere ngo arushaho twebwe uyu mubiri w'inyuma ntacu dutwaye wakodesha ariko uzabona ubugingo buhoraho kwa data hari amazu menshi ntabwo gukodesha ari icyaha ntabwo gukodesha ari icyaha kumupanga isi icyaha tuzi ko kwa data hari amazu twebwe nyuma y'ubu buzima abera dufite ubundi uracyari hano wakwambara inkweto imwe ariko ukuzura umwuka wereka kubwira ngo nzakwambika mani ishimwe abigishwa bati dushingiye ku masezerano Yohana afite inkota iragimba kugimba murabizi mani ishimwe bavuga bati nubwo baramushorera ariko nibaja kumutema imana iramugira isazi abandi bati hoya ishobora no kumugira kanuma abandi bati ngenda bizi iramugira n'umuyaga tumuburi bagiye ko nababona Yohana baramuzanye abigishwa bati humura turi gusenga humura yaravuze amina nubirakomeje amina Yohana ati wi kangende nkomeye ariko itarakubona mwuwishaka igucisha mu byo udashaka ikakugeza mu byo wasengeye muranyumvise ikunyuza mu byo udashaka ikakugeza mu byo wasengeye wagize ngo iyo basaduraka batanyura mu muriro ntabwo tuba tubibwiriza impamvu tubibwiriza dushize amanga nuko banyuze mu muriro ubundi igresho ntrene ntabwo amasezerano azimye umuriro ahubwo aguha imbaraga zikunyuza mu muriro urafashijwe iyo abisiraheli inyanja itaba imbere yabo ntacyo tuba tuvuga ntabwo amasengesho akamye inyanja ahubwo atuma mu nyanja haboneka inzira si muranyumvise imana ikunyuza mu muriro ntiwuzimye ahubwo ikaguha imbaraga zikunyuza mu muriro uwo murozi muturanye nubwo atari yapfa ariko nta mbaraga afite zakwica zikutanyumvise ahubwo niwe uzakoma amashyi Yohana baramuzana abigishwa bati humura yakuvuzeho duhari kandi bati turi mu mazi yarabivuze Herode ati ubwo rero tugiye gukuraho igihanga kuko umwana bisabye bafata inkota barakata abigishwa batuzi ko amaraso ari kuva di uzi ko Yohana anari gutaka bagiye kubona babona igihanga kivuyeho igihimbira cikubita hasi abana mu gakiza bati burya si Yesu ni guca hemba nari naravuye ku nzoga ngiye kunywa ya yose undi ati ngewe nari nararetse umugore akabirindagira uwa gatatu undi ati na Yesu arabeshe nanjye ngiye gusubira mu kabyiniro Yesu aho yibera avuga ati abagwa nibagwe abazabyuka bazaba benshi kuruta abaguye iyo gifite mu inyungu aragisapotinga iyo yitegereje akabona mu inyungu arareka ukageragezwa arareka bakakuvuga kuko iyo agutabaye abamuhimbaza baruta bakuvuze iyo ukoze ubukwe baravuze ngo ntuzabukora n'abapagani baravuga bati burya barokore bafite imana ngibyo ibyo imana yacu ishaka ntabwo imana yangana ntabwo ikwanga ubuzima uri kunyuramo nibwo buhamya bwawe bw'ejo hazaza muracyari hano abanyamagambo bati noneho tugiye kuvuga menshi Yesu arabareka abigishwa bafata igihimbira bajya kugishingura bari kwitonganya bati ni guca Yesu ahemba arakidukoze gusa arakidukoze hanyuma igihanga Herode aragifata aja kukigira umutako mu nzu ye aja kugitaka bivuze neza ra akigira umutako namwe niko muvuga
agitereka hejuru y'akabati ndakwemeje n'undi munsi hanyuma abavuga baravuga Yesu yibera mu mirimo ye imirimo ye irangiye yinjira mu mugambi wamuzanye arafatwa arabambwa bamutera icumu murabizi birangira pfuye Ilehos amanutse ageze kuzimu icambere yakoze vuga ngo icambere yakoze yafashe satani amwambura imfunguzo ngo hari ibyumba satani yakingiranyaga mwabe zambwa ati mpereza amaze kuzimwambura ngo afate umugozi aramuboha aho ati nundi musi no Uziko satana turwanya boshe di arwana boshe araboshe wamaze kumuboha aramubwira tubungiye gukora umurimo uboheye hamwe tuntesha umutwe mbanje kugukosora icaraho tushoboye kwinyeganyeza kuko amaboko ndayaziritse ariko mana hese arinjira ngo akingurira bera Uwa mbere yakinguriye ni Yohana aramubwira ngo Yoha ntabwo nari inkwanze wagiye muri gereza nshaka kukizwa neza amakuba burya yabayeho kugira ngo ngukure mwo nshaka dafashijwe dafashijwe we amariru rikurira amagambo bakuvuga ingorane uhura nazo humura imana irashaka kugukura mwo wishaka Esabwira Yohana ati sinakwanze ndashaka kuguhera gaciro aho wasebeye Yohana we Yohana nari nshaka kugira ngo umenye ko nkomeye tuzongere kunyitiranya Yohana ati burya amagambo yose nayavuze uri kumva Yesu ati narayumvaga Yohana ati burya igihanga bagikasubizi Yesu ati irani fotokopi Niyo mambo natumye abayikoraho fotokopi ntiburana fotokopi ntiguri kibanza fotokopi ntiwayidefoza niyo mambo nemeye bakayikoza hicuma ushaka mwakomera imana mashi icambere imana yacu ntibesha oya Ichaka birigiri mbabasi Ichaka tati jambo ifugi ubwayo Ikurikirana imyatsi igihumbi Uri mana Zerwa Oh uri usahoraho Uri mana Uri mana yo kwita Oh sa te ko chauffe pas de côté de sens Uri usahoraho Agacu ko kuinduka arishimwe kugaragara kam
rwange rutere haleluya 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 ino hano imana irambiye ngo igukuye aho abantu batari bazi kuza ikugejeje aho batazashobora kugukura bonye marayika guhereza imbuto urarya urongera urarya urongera urarya imana irambira ngo iguhaye guhaga mu maso y'abatari bazi kuzahaga imana irakubatse irangije irakubakira imana iragusekeje irangije iguhereza umugisha mbonye maraka guhereza kontake yakora mbona ikimodoka kinini cy'umukara numva ijwi irambwiye ngo akira kado itazatezwa cyamunara kuko uyihawe n'imana komera imana yaca amashi Chuko guinduka kaku garagara ho oya naga chu chuko guinduka kaku garagara ho garagara ho kaku garagara ho oya naga kaku garagara ho kaku garagara ho kamari mana mashi Yohana mbwira Yesu ngo burya wari ubizi Yesu ati nari mbizi Hana ati kumbi Gihanga bagikuye hureba Yesu ati mpamvu narebye Ndaceceka bari bari gukuraho fotokopi Ikimenyetso akira oroji Yohana ati menye kuri Kristo Hallelujah Yesu amufata ukuboko aramubwira ati Yohana we igihanga bagikureho i Yerusalemu mu murwa mukuru dukwiye kongera kugera ni Yerusalemu ufite igihanga original Yohana itarimba ngo ijambo mana ijambo mana we ararigira amasharihe Cheraho. Yes ati yoha aho wasebeye niho ngiye kugusebezurira Yohana ati nta kibazo ariko baragiye Yohana agenda yambaye udukweto tuvuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda uza amasogisi aravuga ngo nta wavuma imana itavumye igifungo cy'ishati kiravuga ngo amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa ujye usengugire kwizera oya ntabwo azahera uzi karuvati yari yambaye iravuga ngo kuko umwami Imana izantabara nico gituma tamwa akajiri k'ikoti yari yambaye karavuga ngo hahirwa bafite mu mutima inzira zijya isiyo iyo bageze mu gikombe cyitwa baka Yesu amufata ukuboko aramubwira ngo ngwino ngwino aho wasebeye niho ngiye kugusebezurira Yohana ati nta kibazo baragenga bahinguka i Yerusalemu abantu bati uriya ninde abandi bati ko turi kubona ari Yesu uriya undi bari kumwe abandi bati ni Yohana ndatari ko muzi gushinyagura Yohana ntashinguye ahahijya ndetse n'igihanga cye kiri kwa Herodeya abandi batari ko ko turi kubona ari wera bandi batari ko rero nyishinyagura umubiri wa Yohana ushinguye ahahepfo igihanga cye kiri kwa Herodeya umuntu umwe atumva rero aho kwira ngo tuje impaka bikanirukanke mbaze Herodeya ndebe no muri saro ye muri saramanje ndebe ko ico gihanga kirimo abarirukanke Herode tumara matsiko
igihanga cha Yohana uracyakibitse Herode ati ngikiriya hejuru nagisize na verine undati ko tubonye Yohana Herode ati murabeshe ngikiri igihanga umubiri we ushinguye hano hepfo ige Herode ari gusubiza intumwa ya mbere intumwa kabiri raziti muve mu makeke n'amatsiko tumenye ukuri Herode ubitse photocopy Oroshinari Yesu yari yarayihishe Herode yarwanya photocopy ariko oroshinari Yesu yarayimuhishe umurozi muturanya rwanya photocopy oroshinari Yesu yarayibitse waradepoje biranga bujya byari photocopy akira oroshinari bavuze kutazabyara bi photocopy akira oroshinari uburyo burabo netse turi kwijambo rivuga ngo noneho uburyo burabo neka akira uburyo akira ubundi buryo satani yari yararwanyije photocopy ugira abantu neza bakaguhemukira bujya ni photocopy akira orojinari komera imana amashaguruke dusenge haguruka dusenge uburyo burabonetse uburyo burabo netse teshai glode pa keshkalone pa buzima bwose wanyuzemo humura ni photocopy orojinari Yesu yarayibitse orojinari Yesu yarayibitse turagushimiye mwami w'abami wowe ubise orojinari twahuye n'ibigeragezo twibwira ngo uratwanze buryo ibigeragezo bifata photocopy orojinari uba warayibitse Hari gihe twagushidikanyagaho ariko uyu munsi tumenye kuri Yesu umwana w'Imana twagiye tubabazwa n'ubukode tukagushidikanyaho batuvuga twakwibuka ku byo wavuze tugashidikanya ariko uyu munsi turonge turakuze ntabwo tuzongera kugushwa n'ubusa bujye wemera ko satani ni arwanya photocopy Wemera ko satani arwanya photocopy ubukwe bwa photocopy bujya burapfa kubera kuba wize kuzakora ubwa orojinari nyemerera wongera ukora abantu ku maso ubibutse ko satani arwanya photocopy orojinari kuyibitse Uje orojinari zingo zacu razibitse. Orojinari amashuri tugomba kwigura izibitse. Haleluya. Orojinari. Sama modoka twatungura zibitse. Orojinari. Orojinari zukwejo tuzaba. Niwe uzibitse. Ndagushimiye ko satana atagera kuri orojinari. Ndagushimiye ko satana arwanya photocopy. Ba Herode babitse photocopy. Bafashe amafoto yacu ngo bagiye kuturoga. Bujya ni photocopy baroze. Orojinari zakora ubukwe. Turagushimiye. Abari online baragushimiye abantu twabanye live baragushimiye ndagushimiye mana nimwumva ko imana ivuze uwera wa Isirayeli aravugana n'umuntu wese turi kumwe mu iteraniro za makuba yanyu za marira murira z'ibibazo mufite za kaga mu rwana nako muri isi Imana ibabwiye ngo sindi kure. Pagaza harengeye. Buri wese nazamura amaboko. Imana ivuganye namwe ngo yo izi byabagirira umumaro. Yihuse kubibaha. Isenye inyubako Herode na Herode yabubatse. Imana ibubaka inyubako nzima. Iravuze ngo nimuhumure. Nimuhumure. Uburyo burabonetse
mani yavuze ngo buri wese niyakire guhindurirwa amateka wowe watinze mu nzu y'Imana wowe wakomeje kurindira Imana iravuze ngo iguhaye uburyo iguhaye uburyo Herode atazahangara iguhaye uburyo utazafungiranwa muri gereza iguhaye uburyo iguhaye uburyo Imana irambye ngo buri wese warindiriye mu nzu yayo yumvise gutaka kwe ibahaye umugisha urambye ibubakiye ubuzima burambye abarwayi irabakijije batarashaka ibakoreye ubukwe abari abana mu gakizi irabakushije iravuze ngo itanze gukura mu buryo bw'umwuka iravuze ngo burya yari iri kubashakamo uwishaka ubuzima bwose mwanyuzemo irababwiye ngo ntabwo yabanze kwari ukugira ngo muvemwo abo ishaka tumbira Yesu iwe gisubizo kibibazo bibaza kubuzima bwawe tumbira Yesu iwe gisubizo kibibazo bibaza ubuzima bwawe yaratwimanye oh Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga babisi ejo bundi yaraturamiye yaratwimanye tukuvugirije mundo haleluya haleluya tabwo tuzakuvaho haleluya tuzongera kugushidikanyaho uri imani ari mfundi sigakora ushigikira abapfakazi bakabaho abo iwabo banzura batoragura uhagarara harenge ukadutabara twese twakiri ubundi buzima turagushimiye ku buryo bubonetse twakiri uburyo buturutse ku mana dukomera imana amashi mana irambwe ngo buri wese muhuje n'icamugirira umumaro mutege ibiganza mwakira ubuzima bw'impinduka mutege ibiganza mwakira ubutabazi hari icyo imana ikoze mu masaha 24 hari icyo imana ikoze abari bafite urubanza imana ijye kuzirangiza abuze amahoro mu rugo rwawe akira ubuzima bw'amahoro yuzuye tugushimiye kuduhere abana uburyo ku ishuri aba bana bazakora turokome imana irambwiye ngo hari icyo ikoze ababyeyi bari mu iteraniro bafite abana bazakora turokome ababyeyi bari mu iteraniro bafite abana bazakora mu 6 secondaire imana iravuze ngo bari mu iteraniro bafite abana bazakora mu 6 primaire imana yavuze ngo mwakire gutsindisha abana niko imana ivuze uburyo burabonetse tugukomeye mu mashimo byeyi ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen.